Urugendo rw'inzitane. Mbe Makura, niko Makura atawoga kuratana ntuza we, ubwo iyo hene urayijyana he? Uyu mukecuru wiwe aba avuye hehe koko, ko ibinteza ibibazo bitajya bibura? Ntabwo unyumva ubwo? Halo? Alo, papa Hirwa, wiriwe? Ni ibiki? Uranshaka iki? Vuga ibyo uvuga, ariko ubundi wa mugore we ujya uba muzima? Ubishaka bwa mbere n'ubwa nyuma, numva ibi bintu birakomeye, arankubye. Ntucikwe Urugendo rw'inzitane kuri wavesradio.com buri wa gatatu ku isaha y'i 11 ndetse na buri wa gatandatu isaa 1 z'umugoroba. Kwa muganga naho bibaye ingorabahizi, umwana ananiwe kuvurwa kubera ibibazo bya mituweli, kandi rwose uburwayi bwe ngo burakomeye cyane, birasaba amafaranga menshi. Mama Hirwa afashe umwanzuro wo kugurisha ihene ya Karekezi. Agize ibyago, nyirabukwe amufashe atarayigurisha, bararwanye rwose, umukecuru adashaka ko isohoka mu rugo. Mama Hirwa nawe agerageza uburyo bwose ayigurisha. Atashye rero, wasanga Karekezi na mama we bari kuganira uburyo bwo kumugirira nabi, bitewe noneho n'uko yahutaje nyirabukwe, ari we nyina w'umugabo we. Ibyo bari kumuganiraho ariko noneho ni ibimwicisha. Sinzi nimba mama Hirwa ari burokoke kuri iyi nshuro. Mana yanjye we, ubuse noneho telefone yanjye nayishyize, sindi bumenye n'aho mbirambitse. Mana yanjye, ibi bintu noneho ko mbona binyobeyera, ubuse mbigenze nte? Ndebera muganga ibintu byose ambwiye: umwana agomba guca mu cyuma, umwana bishobora no gutuma bamubaga, amafaranga 100%. Uy, ndumva nsaze neza neza. Ubuse mpamagare nde? Telefone ngaka ndabona nkabonye, mpamagare Venasiya se? Venasiya se ko utwo yari afite yatumpaye? Njye uriya mwana w'umunyarwanda nawe yaragowe. Reka nze mpamagare uyu mugabo, nawe rwose amaze kunanira ibyo yigize. Reka nze muhamagare, natayampa ku neza ndagenda ndebe ikintu ngurisha muri uru rugo, sinakibura, ariko mvuze umwana wanjye. Reka nze muhamagare. Nimero yose ubundi iri hehe? Numva neza neza nta mutwe. Umwana wanjye arapfa, umwana wanjye apfuye nakiyahura. Noneho dore mbara nahereye murwanaho, none akaba yaba ncitse gutya gusa, nahinduka urw'amenyo. Ese ubundi ko mbona we atanitaba, wabona atananyitabye? Halo? Alo, papa Hirwa, wiriwe? Ni ibiki? Uranshaka iki? Vuga ibyo uvuga, ariko ubundi wa mugore we ujya uba muzima? Urampamagara kuri telefone, ntabwo numvikanye ko nashaka kongera kukumva koko. Umva papa Hirwa, noneho rwose ndakwinginze bwa nyuma, bwa nyuma, niba wowe bwa mbere n'ubwa nyuma, nyumva ibi bintu birakomeye. Ngeze kwa muganga, muganga asuzuma umwana, arambwira ati umwana naramutsindanye, ngo birasaba kumucisha mu cyuma, kandi ni ukumwishyurira 100% kubera nta mituweli. Rero rwose ndagusabye, mbabarira umfashe, umpe amafaranga pe. Ndakubwiye ngo jya gushaka se, ni nako nakubwiye, jya gushaka se. Uzi umuntu waguteye inda y'icyo kintu? Ese ubundi bajya kumucisha mu cyuma bakimunyujijemo bikanarangira? Njye ko numva ndambiwe kumva ayo marira yawe no kwirirwa unsakuriza, untesha umutwe. Nakubwiye ko nta mafaranga mfite, n'ubu ndabigusubiramo ko nta mafaranga mfite. Uranyumva neza? Kandi nkubwire wa mugore we, urongera kumpamagara. Papa Hirwa, ndakwinginze, gira umutima wa kimuntu bwa rimwe basi, ongera byibuze wibuke kera. Ninshake kuri wowe mbe ndi inyamaswa? Yewe, ndakubwiye ngo ntihongere kumpamagara. Papa Hirwa, mbabarira uyu mwana umufate nka Hirwa basi inshuro imwe, ntuzongere ukundi. Ariko niyo urira ntukoresha n'ubwonko koko ngo umenye ibyo uri kuvuga. Ndavuze ngo ntahuriye na Hirwa. Mbabarira, ni ukuri ngusabye imbabazi, sibyo? Mbabarira adapfa, papa Hirwa. Ndanze, nta mafaranga mfite. Okay, arankubye, ntundebera yuko ankubye gusa. Imana, ubu mbigenze? Okay, reka nanjye kugurisha iriya hene, nashaka nyice, n'ubundi byose ni hahandi. Reka ngende. Nta yandi mahitamo mfite rwose. Mbe Makura, niko Makurata wogakuratana ntuza we, ubwo iyo hene urayijyana he? Uyu mukecuru wiwe aba avuye hehe koko, ko ibinteza ibibazo bitajya bibura? Niko muko, ntabwo ari wowe mbaza ubwo, ntabwo unyumva ubwo. Reka nyirekure ahubwo ni. Uravuze ngo ndi ubusa, ndavuze ngo iyo hene ntirenge aho ngaho, reka nze nkwereke. Reka ngo botore iki kiziriko neza ahubwo. Shi. Ariko ubwo ntabwo ubona ko iyo hene ihaka? Ubwo urayitwara uragira ngo bizagende bite? Ariko se mukecuru, wowe iteka ryose ibyawe ni ibibazo. Mukecuru, narakwiyamye, nkwiyamye kangahe muko? Nkwiyamye ubugira gatatu. Umva, ntabwo ibyo ari byo bindaje ishinga. Ndakubwiye ngo iyo hene yisubize ku kiziriko se nyine. Iyi hene se kandi ni iyawe? Uzajya ukontorora ibyo mu rugo rwawe. Erega aratinyuka. Ukontorora n'iby'iwanyu. Ndavuze ngo subiza aho bene wanyu, gira vuba. Ubwo urekeye nako uburozi bunaniwe gukora, ugiye gutanga ikindi gitambo ngo umuhungu wanjye akunda. Subizaho. Umva rero wa mukecuru we, nkubwire kuri iyi nshuro noneho, dore imbara nahereye nkwihanganira, ibi noneho byarambiranye. Wihangana, Ubu wihangana ibibazo iki? mfite ntabwo binyemerera kuguhereza akanya na gatoya, ahubwo Ndakubwiye ngo mbyibwire nigendere. Ntabwo uyirenza aho ngaho, reka nze nkwitambike. Va mu nzira mukecuru, va mu nzira Ntabwo nyitambukire. uyirenza aho. Kandi wa mukecuru rero nigutura hasi ntuze kubishyiraho, waretse nkatambuka. Erega arimo aranansa, winkoraho, winkozaho izo ntoki zawe nzaba ntunkoreho. Ndavuze ngo iyo hene yisubiza ku kiziriko Umva, none. Igirayo nigendera, ahubwo urimo urankerereza, habe nigendere. Niko abakobwa bariko ubu bintu murabibona ko urabona ukuntu amvunnye, ororororo, inkokora arazivunaguye, amavi aravuna. Wandekuye wacegeye Mukecuru, y'umugore. reka nigendere, sinjyeho gutuye hasi ni ihene, utazambeshyira Urabona rwose. uko Dore yaba imbaraga watwaraga gusa. n'ihene ukareka ubugingo bwawe. Ariko urabona ukuntu umuhungu wanjye, barabizi ibi bintu ko baturanye mu bintu murabibona, aramvunnye niko. Nushaka ubwo mukecuru, njyewe ibyo ngibyo ntacyo bimbwiye. Umwana wanjye ararembye, ahubwo ndasanga ashizemo umwuka. Umuhungu wawe yanyimye amafaranga, uyu mwana wagira ngo naramwibyaranye, none ngo uraguye. Ibyo ni akazi kawe rwose, ntacyo bimbwiye, ahubwo reka nigendere. Ntazi no Usanga kuyakwima. umucuruzi Niko acitse. Ubwo nubwo umwana wawe yaremba bivuze kumvunagura, bihuriye he nanjye? Mukecuru, Mbe ihangane ubwo rwose, abaturanyi byose- murabyumva cyangwa ntabyo mwumva? Byose ni wowe Niko, biteye rwose, dore ndakubwiye mbara ngo umuhungu wanjye nakwihangana. naza uramubona. Umuhungu wawe, umva, nashaka ze, ibyo ngiye nta kintu na kimwe bimbwiye. Imbara mwahereye umwana wanjye muhiga ubuzima bwe, none ngo mbubarekere neza neza hejuru y'ihene. Ndayijyane muvuze. Ndakubwiye. Ninshake mumfatanye mu nyice, n'ubundi mwarampagurukiye, ariko umwana wanjye asigare ariho ari muzima. Ntabwo narebera ibindi, simbyitayeho. Ndakubwiye ngo keretse nugenda uba utagaruka, naho ubundi bure yewe ororororo. Niko ugenda uba utagaruka, kugenda ugiye we. Niko, garura iyo hene ubundi ugende wo kagenda ugenda we. Niko, garuka, garuka hano se nyine. Niko yewe, garura iyo hene, erega ararenze. Zana iyo hene hano. Mukecuru, ariko se ko ibi ni ibiki noneho byabaye? Imihanda yose barabivuga. Uzi ko mpuye n'abaturanyi bakambwira ngo warwanye n'umukazana wawe? Ese ubwo uragenda gute? Ego ko marange mama. Ubu Urankura yewe, genda gake. Ihangane, naho se uratonekara. Yewe, urankuraho umubiri wose ndatonekara. Ihangane, ni ukuri. None se mbwira, byagenze Aranyishe gute? nyagupfa, nyakwicwa aho na urwana bene n'umukazana wabo. we? Niko. Eh? Ubu uravuga umukaza, ishyano wazanye muri uru rugo rwa noneho. None Ninjye ahereyeho wowe arakurangiza. Eh? Nyabingi wazanye hano muri iyi nzu. Baba we, niko. None se mubyeyi, rwose ni ukumbabarira, ntawe ubuze iyo uko bizarangira. Sinone Rwose uyu mugore koko umwuka abyara. Umugabo wanjye na mama we banteraniyeho ra, noneho ndaza kubirokokara. Niko ma, ubu koko, ay, we, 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 we. Njyewe niba hari ikintu ndambiwe kumva, uriya mugore ndambiwe kumwumva mu matwi, ndambiwe kumwumva mu matwi. Ikintu ndi bukore sinzakicuza. Kanjye kambayeho noneho. Ntabwo nzakicuza ikintu rwo atinyuka Ntabwo kubita. ari uburozi gusa, ntabwo ari uburozi wazanye umwicanyi. Atinyuka Niko. kubite mama umbyara koko. Aba we. Mana yanjye. Ariko ma, ihangane umbwire gatoya gusa, umbwire ikintu yaguhoye. Nkubwire iki ko yarankinguye ndi muzima, ndi so nk'abanyoko? Ye baba we. Ari we nari nsigaranye. Yangize. Ariko ndarengana, Mana yanjye koko, ko ari ihene yamutuye hasi. Uriya mukecuru yambabariye ko kareka. Umva rero mama, ngubwire, ngiye gufata icyemezo, ntusubize inyuma, icyemezo cyo kumukuraho Waratinze. burundu. Niko wakabaye warishe ishyano kera. Oya, ndamukuraho umutwe. Iyo nza Mfungwe bigira inzira. kubimenya, kumbe sinkamenye ko wongirira impuhwe ari Ndamubaga. shitani. Mama, nkubwire, ndamubaga. Kunkurikiza so koko, niko. Humura. Ubu wishimiye kuba imfubyi? Humura. Ahubwo Humura. Mama, muhungu wanjye. Ndamukuraho umutwe. Raka rufite rezo. Urabona ukuntu yatumye imitsi yawe irega di, umwana wanjye. Niko ukamugira inama yubaka. Urambwira iki? Utamwisha Ndamukuraho. N'amaboko yawe batagufunga nkakubura, nabuze so sinzabura abandi. None se mbigenze gute ma? Uvayo ntajyanye ihene imwe, wagenda uzane ibiri ebyiri nkwereke. Tugende Ese ni ihene mwapfuye? Wahora ni iki ko nanamubwiraga? Gakeya. Ndamuhita. Ibyo tubyihorere. Yewe, mbwira ahubwo, ihene urazizana se? Zo gukoresha iki se? Tugende kwa ba bavuzi nkwereke icyo bagukorera, baramuha umurangiza. Sinshaka kongera Tumwitwikize kumubona. umwanzi, naho ubundi so ndamukurikiye, nako ni wowe ukurikiraho, menya ari wowe uzabanza. Ko wasanga. Ndakubwiye ngo iri joro urare uryame uri maso. Umva ma, Mwana wa- ndagusindagize tugere mu rugo, ndanagukanda humura, ihangane base mfate hano mu rutugu. Batambona. Yego, Ndumva tera intambwe baje ku yindi, dore bahita banyica. Ngaho egera hino ku rutugu Ndababara rwanjye, ni zamuka neza ku rutugu rwanjye nkugeze imuhira. Ubundi uwagira umwana yagira Kambanza Ubundi yihishe hano. ndamuhita. Hahirwa njye wabyaye umwana wanjye. Tugende nkugeze imuhira gusa. Twigendere mwana wanjye. Ndamuhitana. Naho ubundi uze dukore umuti Uko rwose. byagenda kose agomba gupfa. Twikize Reka umwana. nikinga ahangaha. Shyano. Babanze batambuke, mfashe tutwangushye mve mu nzira rwose. Ariko si umwana wanjye kuko ndamusiga he? Umwana wanjye, ni ukuri ngiye kugusiga aha, wihangane. Wenda azatinya kukwica kugira ngo batamufunga, ariko mbe nkijeje amagara yanjye nzagaruka kukureba. Mwana wa, reka ngende bataragaruka batanyica, reka ngende. Ese amaherezo azaba ayahe? Ntuzacikwe n'agace k'ubutaha.